bayangije ijisho rimwe barivanyemo, urebye ni nk'ikinyundo cyangwa ikibuye bafashe bagakubita mu isura ye kuko bayangije cyane. Birakomeye, ni ibintu biteye ubwoba. Ngiye kuva nanabaho nibwo nabona umuntu bishe kuri Karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare habereye amahano akomeye cyane ibyarijije abanyarwanda benshi cyane. Aya makuru nawe nuyumva uraza kwifata ku munwa nurangiza urire. Umugabo uri mu kigero cy'imyaka 58 y'amavuko yapfuye kandi abamwishe bamwishe urupfu rubi cyane, dore ko urupfu rw'uno mugabo rwatunguranye. Abaturage bavuga yuko uyu mugabo yari inyangamugayo mu kano kagari, ariko uyu munsi yaje kwicwa ku itariki zisanga 3 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026, dore yuko uyu mugabo bamwishe urupfu rubi cyane ubwo bamukubitaguye ibyuma mu nda, ndetse barangiza bakamuzinikisha bandana, barangiza bakamuzingazingira mu gitenge, ubundi barangiza bakojugunya hano mwa kino kiroba. Ni mu gihe umuturage wabonye uyu murambo yabonye igitenge kiri mu mazi, agira amatsiko yo kujya kureba ikintu gifungiye mu gitenge, dore ko yararambitse hano mu mazi, hano mu muferege nk'uko muri kubireba mw'uyu muferege w'amazi. Ejo nibwo bawuciye, bakimara kuwuca rero nibwo uyu mugabo nawe yaje kwicwa, arangije ajugunwamo hano. Yamanutse agiye kureba ikiri mu icyo gitenge, asanga ni umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko, dore ko yaranamuzi. Uyu mugabo avuga yuko ari inyangamugayo hano mu kagari, ndetse yari indakemwa kandi yakoraga neza. Bamwe bavuga yuko yakoraga akazi k'ubuhinzi, abandi bakavuga yuko yakoraga akazi k'ububaji, bivuze ngo yabikoraga byombi. Ariko urupfu rw'uno mugabo rwarishije abanyarwanda benshi cyane. Uyu mugabo mwita Jean Dodier, yari ari mu kigero cy'imyaka 55, yari afite umuryango w'abana 3, nawe uwa 4 n'umugore wa 5, bivuze ngo bose hamwe bari abana 5. Ni mu gihe rero uyu mugabo yitabye Imana ku itariki 6 mu masaha ashyira saa 2 z'ijoro, ariko umurambo we ukagaragara mu gitondo, ubwo abawubonye ari abahinzi bari bagiye guhinga. Barangije rero babona ikintu kiri mu gitenge, bagiye kureba basanga ni umuntu wapfuye, bahita bataka baratabaza inzego z'ibanze, inzego z'ubuyobozi, abaturage baratabara. Urwego rw'ubugenzacyaha buri gukora iperereza ku rupfu rw'uno musaza w'imyaka 55 y'amavuko wishwe nabi, dore ko abaturage ubwo batabazaga inshuti n'abavandimwe bahise batabaza n'ubuyobozi. Ubwo ubugenzacyaha bwahageraga bwahise butangira gukora iperereza kugira ngo hamenyekane uwishe nyakwigendera witwa Jean Dodier, ufite umuryango w'abantu 5 nawe arimo. Ni mu gihe umugore wa nyakwigendera yavuze yuko Jean Dodier yavuye mu rugo mu masaha ashyira saa 2 agiye gushaka amafaranga, dore ko umugore wavuga yuko ngo hari ahantu yarabonye ikiraka cyo kubaza, agiye kumvikana na ba nyiri ikiraka. Rero yatanze amakuru, batangira gukora iperereza kwabo ngabo bari bafatanyije ikiraka, ndetse n'abo ngabo bari bagiye gutanga ikiraka. RIB yahise ita muri yombi 3 bakekwaho icyaha cyo kuba bishe uyu mugabo, dore yuko n'abaturage bavuze yuko babanje kujya kunywa inzoga saa 6 zuzuye mu gihe bari barangije kuvugana na nyiri ikiraka, dore ko hari ishyamba barimo bavugana. Ishyamba riherereye hano neza mu Gasarenda, satire ya Gasarenda, uzamutse gatonya ugera Kimicanga niho rino shyamba riri. Rero mu gihe uyu mugabo yararimo ava kwa rino shyamba, baje ngo kujya kunywa akacupa, none kugeza izi saha uyu mugabo yitabye Imana. Rero 3 bahise batabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha bakurikiranwe icyaha cyo kwica mugenzi wabo uri mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko, dore ko abaturage bakeka yuko baba bamwishe kugira ngo kino kiraka bazagikore bonyine, kugira ngo atazigera akora kwa kino kiraka, dore ko cyagihagaze n'amafaranga menshi, miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda kubaza rino shyamba. Nizo bari baciye nyiri kiraka yari yanazemeye, yari yabahaye vasi ingana n'ibihumbi 500 kugira ngo ejo bazatangire kubaza rino shyamba, ariko uyu mugabo yazindutse mu gitondo yapfuye. Bivuze ko abangaba bakoranaga aribo bamwishe, bahise batabwa muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, bari gukora iperereza. Cyane kibahama baraza gufungwa, cyane kitabahama baraza kurekurwa. Abaturage bavuga yuko abangaba bakoranaga babafate bakoreye iperereza neza kandi bakora igenzura neza, bamenye aka kabari uyu mugabo yanywereyemo, na nyiri kano kabari nawe bamute muri yombi, nawe avuga uko byagenze, ndetse n'abandi bigize guhura nawe mu masaha ya nimugoroba nabo bakorwaho iperereza kugira ngo bamenye icyamwishe koko urupfu rw'uno mugabo
rwarijije abantu benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa. Iyi ni incamake y'amakuru, nimba bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Tugiye kurebera hamwe ese bano bagabo bishe uyu mugabo batawe muri yombi koko n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, ndetse se rino shyamba bari baritsindiye izi miliyoni 3 bari bazihawe, ese avase 500,000 bari bayahawe, ese zino nshuti ziwe nizo zamwishe? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Ese umugore wiwe aravuga iki? Ese abana be baravuga iki? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Abaturage amakuru batanze niyo. Ibi nibyo tugiye kurebera hamwe. Ubugenzacyaha RIB koko bwataye muri yombi abagabo 3 bakekwaho icyaha cyo kwabishe mugenzi wabo uri mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko witwa Jean d'Amour. Nibyo rero tuje kurebera hamwe. Nibwo rwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro, kora subscribe dutangire, kandi kiri nongeye kubifuriza umunsi mwiza. Imana ibarinde kandi Imana ibarebera icyoroshye, murambifuriza ku Mana kuko ndabakunda namwe nkuko mu nkunda. Reka rero amakuru yacu tuyatangire gutya. Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Tare habereye amahano ibyarijije abanyarwanda benshi cyane. Urupfu rwa Jean Dodier uri mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko rwarijije abantu benshi cyane, abandi batangira kwifata ku munwa, dore ko uyu Jean d'Amour bamwishe bakamuzingazingira mu gitenge bakamujugunya hano mu mazi. Umuturage wabonye uyu murambo yaragiye guhinga. Ni mu gihe satabaza inshuti n'abavandimwe n'ubuyobozi, ubugenzacyaha buhita buhagera, imodoka itwara imirambo ihita ihagera, uyu Jean d'Amour bahita bamujyana kwa muganga kugira ngo bamupime barebe neza icyamwishe. Ni mu gihe bano bakekwaho batawe muri yombi, ariko umuryango wiwe cyangwa umugore we asobanura uko byagenze. Avuga ko umugabo yavuye mu rugo saa 3 z'amanywa, yarangiza akajya mu kazi nk'uko bisanzwe, ariko yasize abwiye madamu ngo hari ahantu ngo agiye gutereta ikiraka ngo kizabahindurira ubuzima, ngo kandi ngo gishobora kuzabakiza, ngo nikitabica kizabakiza. Umugore niko yabivuze mu gahinda n'amarira, nyine abonaga yuko afite ikiniga, afite agahinda ndetse afite n'umubabaro. Ni mu gihe rero uyu mugabo yaje kugaruka yitabye Imana, nibwo umugore rero yarize ari mu gahinda n'amarira. Nibyo koko ubugenzacyaha RIB bwamutaye muri nibyo koko aba bagabo bakekwaho icyaha cyo kwabisha mugenzi wabo batawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB kugira ngo babakoreho iperereza. Icyaha nikibahama barabafunga, nikitabahama barabarekura. Umuryango wiwe uri mu gahinda n'amarira, nicyo kintu nabasha kubasobanurira aka kanya. Noneho uyu mugabo koko nibyo bashobora kuba bamwishe bamuziza amafaranga ngayo nguko. Rero reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Nge mwumvaga nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma. Nibwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizewe. Ndabakunda cyane, amakuru nakagaruka.